kisaf m niyo uteze amatwi twageze mu mateka y’ibyamamare aho tugenda tuganira ku buzima bw'umuntu runaka uzi ariko utari uzi neza uwo ari we mu by'ukuri niba ujya bumva ikinamico cyane cyane urunana hari umwana witwa witwamo patike ufite imico mibi asa nuwoshya abandi bana ndavuga ko ari umwana kuko niko tuba tumwumva ariko se ubundi ni umwana ni umugabo ni umukobwa ni umuhungu ni mu ntoki uyu munsi tujya kuganira n'uwo muntu witwa patrick murunana ariko amazina ye asanzwe ubundi yitwa siwemana Emmanuel bakaba bakunze kumwita pasiteri araza kubimbwira neza impamvu emanuelle kariho ikintu muri studio za kise murakoze cyane kunyakira amakuru ni meza urakomeye ndaho ariko ngo ufite imico mibi runana kandi mu buzima busanzwe uri pasipari murunani mfite imico mibi nka patrick ariko muzambu usanzwe undi mwana mwiza nka simana manuel nka simana manuel simana manuel afite imyaka ingahe mfite imyaka mirongo itatu n'ibiri n'amezi agera kuri ane gutyo n'amezi agera kuri ane kuko navutse mu gihumbi kimwe magana cyenda na mirongo inani n'itanu none se emmanuel waje kujya runana gute ninjiye mu runana nabisabye mu mwaka wa bibiri na cumi bampamagara mu bihumbi bibiri na cumi n'ibiri ngo njyewe gukora ikizami nyuma y'imyaka ibiri wabisabye guteze bitewe n'uko kuva na kera na kare nakundaga mati eyateri nkifuza kuyakinamo nurunana naro rukundaga ubwo ngeze i kigali nza kubariza ahantu rukorera ugeze i kigali wageze i kigali reka banza reka dutangire neza simona emanuweri afite imyaka mirongo itatu n'umwe wavukiye hehe ni ibiri nako wavukiye hehe mu ntara y'amajyepfo akarere ka nyanza umurenge wa kigoma akagari ka gasoro wavukiye i nyanza hanyuma kuza i kigali ryarize naje i kigali mu mwaka wa bibiri n'umunani ndangije amashuri yisumbuye urangije amashuri yisumbuye waruje usanze nde naje mbariza ahantu mushiki wanjye aba ariko sinari impazi ufite mushiki wawe uba i kigali ariko utazi ahantu aba yarashatse nuko uravuguta ngiye kumushaka Ngiye kumushaka nimubura ndongera ntege ngaruke uvugute rwose niba ab'i kigali buriya bayeho neza nange ndahita mbaho neza yee naza ukonje ku kigega cy'amafaranga nukuraza none se nta telefone nta kintu umubonye gute byarangoye urumva naje mfite itike inzana n'ingarura imodoka ziva mu cyaro iyo ngiyo mu ntara y'amajyepfo waratega rwaza ikakugeza nyabugogo wagera nyabugogo ukanya ugatega indi igera mu mujyi hariya hafi yo kwa rubangura niho imodoka zahagaraga none se wari aho werekeza kandi utazi aho wabaha uhuye na kubibaririza barambwira ngo ni i kigali imodoka izangeza mu mujyi kwa rubangura ni kwa rubangura ngo bararize hari umubyara wanjye wafunikaga ibyangombwa nawe nta telefone yagiraga ariko barambwira ngo arazwi ngo nimba agera munze bamubarize ngo nzamubona ngo amuze na mushiki wanjye ni ukuragenda asa uramubona naramubuze wa mubyeyi wawe wa na ngiye gufata umwanzuro ngiye kongera ngo ntege ntaho ikubw'amahirwe mubona byanguye ntiyenda kurira kuko isi wari ufite imyaka nga y'icyo gihe urumva asigwa n'i ngahera muri bibiri n'umunani arindanyije amashuri yisumbuye turaza kubibara neza nta kibazo nuko uza guhura nawe rero utiburiya naje kukureba kugira ngo mpuze na mushiki wanyu mushiki wawe ni mushiki wawe mukuru cyangwa ni ni fura wacu ndi umwana wa gatatu mm. kuri we yarashatse none se muhuye yakweretse mushiki wawe duhuye nyine urumva amasaha yari akuze anjya kungurira ibiryo urumva nari nashonje inyota ari yose inzara ari yose anjya mm -hmm. kungurira ibiryo hirya yo kwa rubanga bitaga mu rutoki ubona mu mujyi uravuga ati eh kigali ni hey, ukwisanga nabonaga numvaga nzungu isereri wabonaga amazu nk'atatu agereranyije ukabona ni nk'amazu cumi n'abiri imodoka zikunyuraho buri kanya imodoka abazungu abantu batandukanye bwari ubwa mbere mbibonye hey. njya kurara ahantu yabaga hariya hirya mu gakinjiro kuri uwo mubyara wawe kuri uwo mubyara wanjye bamwita kibonke hanyuma kibonkese umaze kurana mwaje kubona mushiki wawe urajobimbwireho mu kanya akaba yitwa Patrick murunana mu buzima busanzwe yitwa siwamana Emmanuel. ariko afite ubuzima yagiye anyuramo nk'uko buri wese afite aho agera hari aho yanyuze ariko mu buhamya bw'ubuzima bwe kugeza aho ageze ubu ngubu ntucikwe kise famu yo utize amatwi ndiyantonete niyongera turi mu mateka y'ibyamamare turi kugana n'uwitwa Patrick murunana akina murunana amazemo iminsi aribuze kutubwira ariko turi guhera hasi kwanza mbwire se Patrick wo murunana mu buzima busanzwe ameze ati ese ni ibyo akina niko ameze cyangwa ukunda mbw'iyo ko yaje i kigali nta muntu azi ari buyobozi cyakora akora yarazi ku mushiki wa kigali arangije araza guhorana na mubyara we witwa kibonke ucuruza ufunika ibinyamakuru ufunika ibyangombwa ufunika icyo gihe babyita gufunika ibyangombwa afunika ibyangombwa hanyuma uza kumubona wamaze umwanya munini maze kumubona se bwarakiye akujyana kwa mushiki wawe byagenze gute ubwakiye mu gitondo antegera imodoka ingeza kabeza abazi kabeza hari ahantu hari isoko bashenye mbere yo kubaka irishyashya ririho ubungubu yego mushiki wowe kibonka ari nawe mubyara wanjye ntegera imodoka nuhagera urebe ahantu hacuruzwa amakaro uretse gato wagiye kwa kibonke kibonke aguha umushiki we umugore we naraharaye mu gitondo ntegere imodoka ingeze akabeza wari uge kabeza se heye kwandekureba umushiki wa kibonke yacuruzaga amakara mu isoko rya kabeza ni isoko basenye noneho ugezeyo se ugeze mu isoko ndamubona uwo mushiki wa kibonko ari we wanjye amuza n'umugabo we umugabo we wari we njyana kwa mushiki wanjye mushiki wawe rero uza kumubona urumva inzira zose wanyuzemo warabuze ati none undi aruhutse ngiye kujyayo nduhuke mbi kigali njye mbyuka njye umugati ni mu cyayi mbereho neza wasanze ariko bimeze cyangwa wasanze ari ukuntu nasanze ari ikinyuranyo kubera ko nasanze nawe arimo ubuzima butameze neza uretse ko kubw'amahirwe ubungubu ibintu amateka yarahindutse none se wa wasanze akora eh. iki nasanze ubucuruzi bitaga gucuruza gataro wasanze acuruza gataro ese uza wundi ubundi uje muribo wari ufite iyihe gahunda mbo urumva nari rindangire amashuri yisumbuye ariko nkumva ko mu bushobozi mfite mu mutwe wanjye numva ko isi yose nyizi muri teori nkurikubona gute na rindangire amashuri yisumbuye ntarakandagira muri kigali ntange kabisipora ubundi nange menye i kigali hariyo bene wacu nubwo ntazi aho baherereye iyo ni imwe mu mpamvu zari zinzanye uri ufite gahunda yo kuhaba se cyangwa kubasura ugataha kubasura ngo atareko ntahamenye aha hanyuma ugira kwa mushiki wawe rero ati none se mwana wanjye kubona nange n'ucuruza agataro yarishimye ubwo birumvaye bimeze neza byaraje turahugana turishima ubwo rero bajya bavuga mu kinyarwanda ngo ugiye burya saa saza zimwe na twarafatanyije nyine kugira ngo tubashe kugira icyo twinjiza nawe utangire gucuruza agataro twajya kurangura ahantu hita ku muyange za kicukiro na za gahanga tukaza twikore ku dutaro wacuruza agakize abantu bacuruza ku dutaro barangurura ibintu bitandukanye uyu munsi inyanya ejo intoryi ejo ibijumba ubwo byose wari uzi kubicuruza neza n'imyumbati unyurusha ku buzima iyo byanze nyine ubyemeza icyo gihe hariho abariko defensi mukirukanka ngomotari hanyuma se siwimana emmanuel aka patrick runana waje kuva ku gataro ugera mu gukina urunana urunanaguti wari watangiye kubimbiraho ariko dusubira inyuma gatoya waje kugera mu runana runanaguti naje kugera mu runana bo urunana rumva na herekera ntibumva ariko nkifuza no kuba nibura ngize amahirwe nabona n'umwe mu bakinnyi b'urunana basi nkanamukoraho nkumva uko bimeze nkanamwitegereza uwafanaga ndende niba wakundaga cyane bo bose nari abakundaga bitewe n'uko buri muntu umwe buri umwe wese ubutumwa yatangaga bwaba bufite umwihariko sinabwa mu nakundaga akangango buriya sinabukundaga yego buri umwe yari afite umwihariko bose niba uwo nabona wese ari uwo mu runana nzakugeza igitekerezo nkabantu ngo kurukinamo ntibyashoboka n'ibindi bindi ariko nzabona umwe muri bo uba usohoreze ntabangiza amahirwe none se ninde wabonye wagufashije kwinjira muri unani ntawe ahubwo ni ukuvuga ngo ukuntu ibintu byagenze nabajira abantu basanzwe ndabona nawe ku runana nkuko nawe nakubaza nkakubaza ngo se urunana rukorera hehe icyo gihe rwakoraga kuri sitade amahoro hepfo gatoya ndagenda njya kure ese buso ndababwira ukuntu bakunda n'ibiki byose ntese bisaba iki kugira ngo umuntu akine mu ikinamico urunana barambwira ngo ugomba kuba ubyiyumvamo kandi ufite impano nta kindi bareberaho basaba kwandika ibaruwa ibisaba urayandika bakwemerera nyuma y'imyaka ibiri bampamaga nyuma y'imyaka ibiri baraguhamagaye ese ngo uzuye uhite ukina cyangwa wakoze igerageza uya urumva ku ibaruwa haba hariho nimero ya telefoni barampamagaye nyine hari n'abandi bari babisabye no dukora ikizamini mukora ikizami guteze murakina bo bafite ukuntu bateguye ikizamini mu buryo butandukanye nyine ukina nk'ikinamico noneho bakazomba sinzi wenda ubwo ntabangiye kumena amabanga y'akazi nta kibazo hanyuma se bahise bakwemerera nyine urumva twakoze ikizami hari n'abandi benshi cyane dukora ikizamini kandi bashakaga umuntu umwe ikizamini turagikora nyine ruba ikizamini cyose buri rurimi rwabo kubera ngo gukoropa ahangaha ikizamini cyose kirakomera turakora turarangiza batanga amanota barusha amanota nyine patrick avuga gutyo inzira y'urugendo rwe kugeza yatangiye aza i kigali yaje kureba mushiki we murasanga mushiki we yacuruza agataro nabwo yamubonye bimugoye nawe barafatanya batangira gucuruza ariko aza kuza kwinjira mu runana atangira gukina umbwire rubwire niba umushahara wa mbere wari ubonye ntabwo nabungu niba umushahara wa mbere nari mbonye kubera ko nari nsanzwe mu myaka ya bibiri n'icyenda nakoraga mu ruganda rw'imigati aya nkora nshinzwe sitoke y'imigati n'amandazi n'amakeke gusa ntabwo babe Urumva nini nzira biriya bintu iyo utabikora mwumva ubikunda cyane ko ibigizemo uhita ubihabwa ndetse ukanabisukuye urya nka tunga hewe ukumva wabi nta nubwo bumva nta n'ikintu ushaka koza mu kanwa kigendanye nabyo ko yego noneho rero umushahara wa mbere mbwira wunganaga gute wahembwe bo bihora bihindagurika kuko aho ngaho niho nakoze ubwa mbere bwa mbere baguhemba icyo wari wakoze cyose bwa mbere na mbere baguhemba igihe cyarageze mva kwa mushiki wanjye kwikodeshereza akazi k'ibihumbi bitanu magana atanu uwayishyura gike se nakoraga ikiyendi nkajya guhereza abantu bakamuhemba icyatanu gutyo ubwo icyatanu niyo mafaranga ya mbere wakoreye baguhembye bakamuhemba icyatanu yumva wavunitse Nuko uko n'iyo mafaranga atangiye kujya ninjiza hanyuma uza no kwinjira no mu runana mbere y'umunani ariko nabanje gukora muri urwo rwanda rw'imigati nakoraga ijoro wenda gatoya naje guhura n'ikibazo kuko nakoraga ijoro abantu batera ahantu nabaga bicuje baranye ibintu byose oh, e, umaze kwiyubaka utangiye kugura utuntu twose mara amezi nkatatu ndara ku bikarito nta mafaranga ufite yo kugura amatora uwararaga ku bikarito mu nzu cyangwa hanze muri ako kazu nyine nishyuraga bitanu magana atanu ko nta bushobozi nafite ufite bwo kugura indi matela noneho ukarara ku bikarito ariko igihe cyaje kugera indiyo ndongera ndiyubaka nyine uza kuguraka amatela ndongera ndiyubaka hanyuma patikewo mu runana nubura cyarurimo ndacyarurimo uracyakeneye none se konzi ko hari n'ahandi hantu wigeze gukora mu itangazamakuru waje kugera mu itangazamakuru gutya urumva nkiri muri urwo ruganda rw'imigati nakoraga nkajya kwiga hari ahantu ishuri rimwe ryo muri kigali nagega kwigaho ibintu bigishaga urubyiruko bigisha ibintu bitandukanye gukamera gukoresha kamera kudoda imyuga itandukanye ngiye mpita gukoresha kamera nza kubimenya njya gushaka egisipiriyanse za nyabugogo mu masiti yaho no mu mujyi aho umariye kumenya njya gusaba sitaje kuri imwe mu mateleviziyo yo muri kigali na radiyo barakwemerera urunana mu gihe cyacu cy'amateka y'ibyamamare kugira ngo ubashe kumenya neza uwo muntu witwa patrick ni mu ntoki ese mu buzima busanzwe n'ubundi yitwara agira imico mibi mu patrick twumva mu runana cyangwa se n'ibyo gukina nyine gusa amaze kutubwira urugendo rwo kugeza noneho agikinnye mu runana ariko wari umbwiye ko uba waje no kujya mu itangazamakuru ugiye gukora mu waje kuguma muri stage se irangiye urataha cyangwa waje kubona akazi naje gukora stage irangiye bampa bapakazi bapakontantangira kuba umukozi nk'abandi bose kutangira kuba umukozi nk'abandi bose ubu uracyari mu itangazamakuru se ubu ni umunyamakuru nyine mfite n'ibyangombwa by'itangazamakuru nagiye nitabira amahugurwa atandukanye kugira ngo ubashe kubwagira ubushobozi burenzeho mm. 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 patrick mu runana mm. ikintu kikugora cyane iyo ugiye gukina murunana niiki ntabwo navuga ngo nikingura kubera ko nundi ibyo baba bateguye dukina ni ibintu n'ubundi busanzwe ikintu kikugora kigutunguye mm. yari ibintu wari witeguye ngo birangura gukina tetere nta na kimwe kirakugra nva nta na kimwe bintu bba bikuri mu marasoese eh, kuri mm. baguhemba nkangaye ya ni amafaranga bakwibwira ngo ari hejuru ya ya base gusa amafaranga bamwemba amfasha mu buzima butandukanye ntabwo na bango ni igiciro gihamye runaka ariko amafaranga bamha ambashishako kugira ibyo nikemura mu mujyi wa kigali none se baguhemba uko wakinnye. ni ukuvuga uduce wagiye ukina cyangwa baguhemba ku kwezi ibyo ntabwo baguhemba ku kwezi ariko bafite umurongo ngenerwaho baguhemberaho harimo n'ibyo ngibyo uvuze hari n'igihe kigera tukajya gukinira abaturage kuri tere muturere dutandukanye tw'igihugu kandi nibyo bigira kashe none se uretse ibyo ngibyo byo kuba warakina ikinamico ukaza kugera mu itangazamakuru ubundi muri wowe ikintu wumvaga ukura ushaka gukora ni iki nubundi ntibisigana ni itangazamakuru no gukina teyatere nubwo hari n'ibindi ngingo n'iyumvamo nko kuba emusinngu hari ubwo kwinigeze kuyobora kubera emusinngo muri dote cyangwa muri resebusiyo hari umuntu uza muri dote nubundi njya kwaka videoy'ubwo kwe nayoboye ni impano nyinshi ariko izo nibyo nimvagamo kurusha ibindi ni n'iteyatere n'itangazamakuru kandi wabigezeho nabigezeho nubwo urugendo wenda ntarengane nava ngo nagezeyo eeeh none se ubu ngubu tuvuge ko duhereye ahangaha naho ubuzima bwawe bumaze kugera umaze kumva neza urugendo rwinshi wanyuzemo cyangwa urugendo rurerure wanyuzemo nk'ubu nka patrick ufite nk'iyihe mishinga mu minsi iri imbere ni imishinga mfite urumva nk'umuntu nk'umusore mfite imishinga itandukanye mfite n'umushinga wo kubaka urugo ufite umukunzi uretse gato ufite umukunzi pasitimu mbwiza ukuri urimo uramushaka urimo uramushaka ngo inshuti zonda zifite zitandukanye ariko iyo bigeze kuri iyo ngingo nyine bisaba gushishoza hari abo ufite nka batanu uri gushishozamo ntabwo ntendeka nabondimo nditegereza ndimo nditegereza uri ah, kurambagiza ndimo ndarambagiza ah, ok hanyuma eh, uretse ibyo ngiby'ibintu imishinga In mfite rero hari umuntu twaganiriye ukunda kumva hafi ampe igitekerezo n'ubundi ari isanzwe ngo ariko nabuze ukuntu nagipfumuramo ubuzima bwanjye ukuntu na bu umusaruro bukambyarira amafaranga ndimo ndandika ikinamico ivuga ku buzima bwanjye kugira ngo izabashe kuba yasohoka ari ikinamico yuzuye ikaba yafasha n'abandi bantu batandukanye baba barabayeho cyangwa baba mu buzima nk'ubwawe bikabafasha ikaninjiriza amafaranga byaba na ngombwa kandi ubu buzima bwawe byororwose e ngo buraryoshye bu, uteye utuma umuntu ashaka kubwumva wagi uri urugero rwiza rw'umuntu wagiye aturuka hasi kandi akagenda azamuka anone uretse gukina gukoramo teatiri igasohoka ikanjyarira amafaranga hakaba hakinwamo mm. na filimeyaba na ngombwa nabone inzira hakandikamo igitabu w wow. nkifurije mm. amahirwe none se haraburi kugira ngo ibyo bikore urumva nyine ubundimo ndandika ubwo nimara kwandika wenda ntabwo navuga none ahangaha ngo hari ikibazo cya mikoro nubwo ntabwo wenda amikoro yose arahari ariko ubungubu ndimo ndandika none nimara kwandika uzashaka uburyo byajya handitse ariko itatire nyifite mu biganza akaza kureba ku ikarito kuko bari bamwibye utwaye yari afite kandi ataragira ubushobozi agenda azamuka akina mu runana ari naho tumuzi cyane ni nayo mpamvu twamutumiye kuko abantu benshi baba bashaka kumenya ese umuntu twumva ni mu ntoki none yageze mu itangazamakuru ubu ngubu rero ni umuntu uri kwiyubaka ariko wandika ikinamico ku buzima bwe n'ibimushobozi hazavamo filime ndetse n'igitabo Emmanuel simba ibibuze byose na cyangwa hari ibyo ntabuze byumva ari ibyo byaba bihagije hanyuma hari abantu bashobora kubyumva bakavuga ngo batuye umuntu kabisa yavuye kure nk'umuntu ucika intege vuba yaba yaracitse intege kera nkurikije ubuzima wanyuzemo banyuzemo banga wakoresheje ibanga mbombe na mbere no gusenga niyo mpamvu bakwita pasiteri se ntabwo ari utakambuye kuko bakwita pasiteri hari imwe mu maradiyo na televiziyo nakoreraga noneho kuko bazi ko ndi umukirisito havuka inkuru zigendanye n'iyobokamana bakazimpangamo urumva n'imyitwarire gikirisito nyine bayita pasiteri gutyo pasita nuko ubaye pasite mbona ese pasite mbw'iri banga ntarusenge mfite inyubura ntarusenge mfite inyubura ngaho pasite mbw'iri banga wakoresheje rero mbo uretse icyo mvuze cyo kwa ngo ni ugusenga hari ukwihangana kwihangana nanyura mu kibazo runaka simvuga ngo kiri bumperane niyo ngo igihe nigihe runaka kizavaho kizarangira ikindi hari ibigendanye n'abantu bavuga ngo iki ni interuro ntibengura amafaranga hari byinshi nagiye nkorera undi mukora bushake reko nkigiramo akazi igihe nanjye ngewe ntakamenyerewe nkahembwa amafaranga nta na rimwe wigeze ushaka kuba washukwa ngo uvuge ariko si ubundi ku munda mbayeho nabi ubundi wakwiba cyangwa washaka ubundi buzima mu bundi buryo kugira ngo ndare ku gikarito ndi umuntu w'umusore kuba uri mu kibazo ntibivuze ngo wandavure urihangana kandi ikibazo kizarangira ko uru wa mbere ukinyuzemo hari n'abandi babinyuzemo birenze n'ibyawe n'ibyangiye ariko babivuyemo amahoro ikindi rero kubaha abantu kwishyura bugufi ntiwishyire hejuru ngo wumve kuri gitangaza nibyo bintu wagendeyeho nibyo bintu nagendeyeho nuko no gukunda abantu yego patrike murundaanarioreka ngo ngushimire cyane kuba wabashije kuza kutuganiriza ku buzima bwawe butanga n'isomo ryiza ry'ubuzima ndagira ngo mbashimire ngushimira nshimira n'ubuyobozi bwa kisifm kuba mwangira icyizere mukanyakira kanyakira imana ibaha umugisha urakoze cyane